kamaro kubutung ubuorezi nivuguru ragajebukenowe gose buwe mburi mitima yariyaraje bugakizi mibiri ya Buga munzaningwara akamaro ah, ku butua bugorezi niivugururabaje bukenerwose ivugururiyo rigeze mu mitima rigidaha byeribibasi y'umuntu ubwoimiberewahiga hintu kamisha hashi nk' umushinga ku nteze z'abandi bavandimwe bakundwa baba badukurikiye turabarambukije kandi twishimiye kubana namwe muri aya masaha yo kwiga iki cyigisho kandi uwo mugiye kwigana ntitwande mu bandi benjame tukaba tubwiriza ubutumwa bw'ubugorozi rero mbere y'uko twiga mureke tubanze dusenge nyuma yaho dukomeze data wa twese n'udukundo uri mu ijoro turagushimye turaguhimbaje kuko udufite imbabazi nyinshi kandi ugakomeza kutubeshaho tugeze muri uyu mwanya tugihumeka ku bwawe izina ryawe rikuru imbaswe Tuje imbere y'ubwiza bwawe dusaba imbabazi kuko twanyuranyije n'ubushake bwawe kandi dusabye imbaraga w'asezeranye y'umwuka wera kugira ngo tubashishe kugendera mu bushake bwawe tuguheshe icyubahiro muri ubu buzima nawe uzaduha ubugingo buhoraho amagambo yawe bashyize mu isi ngo tubere umuyobozi nibwo ibyo tugiye kwiga dufashe bitugirira umumaro tubisabye mu izina rya heyesu ijambo tugiye kwiga riratubwira ngo akaga ko kwishingikiriza ku muntu ayo niyo magambo tugiye kurebera hamwe kandi impamvu zo kuyiga zirahari kuko umugabane munini w'abantu ntabwo bafite ubumenyi n'ubushobozi bwo kwishingikiriza ku mwana ahubwo abenshi bishingikiriza ku bantu kandi byagiye bigira ingaruka zitari nkeya rero kwishingikiriza ku mwana nibyo bifite inyungu nibyo byageza umuntu ku musaruro kandi imana yagiye ibivuga mu ijambo ryayo turasoma mu gitabo cya Yeremiya igice cya cumi na karindwi niwo murongo w'urufunguzo turi butangirireho umurongo wa gatanu haranditse ngo ukuni k'uwiteka avuga ati havumwe umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye mu mutima we akimura uwiteka iri jambo rivuze ngo havumwe umuntu wiringira undi muntu warisobanukirwa neza uramutse ukoresheje wenda izindi ndimi ndavuga nk'igiswayili byagufasha kubyumva neza uko ubundi bibiriya itubwira kuba biringirwa kandi iyo umuntu ari umwiringirwa baramwiringira ariko usomye nk'uru rurimi byagufasha ahavuga ngo bwanase mahivi amerani wa mutuyure amutegemeraye mwanadamu amaze kuvumwa yaravumwe uwo muntu wishingikiriza ku wundi muntu noneho kuri uku kwishingikiriza ku muntu haba mu buzima bw'iby'umwuka yaba n'ubuzima bw'iby'uyu mubiri kwishingikiriza ku muntu umuntu aba ayobye kubera ko ubuzima bwacu bwo kuri iyi si imana niyo ibugena byanditswe neza yuko imana iyo imenye iminsi y'umuntu azamara ku isi hatarabaho n'umwe zaburi ijana na mirongo itatu n'icyenda kuri uyu murongo wa cumi na gatandatu nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga mu gitabo cyawe handitswe mu iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe uyu ni umurongo utanga ubwishingizi kuri buri muntu wese wavutse kandi wumva icyakora akemera n'ijambo ry'imana y'uko kubaho kwe byatunguye abantu ariko ntibyatunguye imana yari izi y'uko uzabaho ngo ndetse yatangiye no kukumenya ukiri urusoro iminsi uzamara ku isi yandikwa mu gitabo cy'imana itarabaho n'umwe nta mubyeyi w'umugabo cyangwa w'umugore ujye umenya amashusho y'abana azabyara uriho ariko imana y’ibiyazi ari no kuyamenya n'iminsi buri mwana azamara ku isi imana ikayandika mu gitabo cyayo hatarabaho n'umunsi n'umwe ni nayo mpamvu usibye ubwoba buduturamo usibye impungenge tugira usibye kutiringira imana kutubamo ariko nta muntu wari ukwiriye gutinya kwa zapfa igihe cye kitaragera kuko muri gahunda imana yagenwe nta cyayihutisha nta nticyayikerereza kuri ya tariki uzapfiraho ntabwo ushobora kuyirenza imiryango n'abavandimwe nubwo bakwiteraniriza hamwe ntibakongereraho n'undi munsi umwe ariko n'abagome bose bo mu isi bateranirije bose hamwe ubugome bwabo ntibagabanya ku minsi yawe iyo minsi niyo uzamara ntabwo ari ibyo gusa byerekeranye n'igihe tuzamara ku isi ahubwo n'ibizatubeshaho biranditswe mu gitabo cyifuzwa mu bihe byose urupapuro rwa magana abiri na mirongo itanu na karindwi haranditse ngo abantu bose bashikamishije guhitamo kwabo ku bwami bwa kirisito ku bwami bw'urukundo no gukiranuka n'amahoro maze akaba aribwo bagira ikiratwa cyabo abo bose bafatanije n'isi irushaho kuba nziza kandi nta mugisha n'umwe babura ukenerwa mu mibereho mu gitabo cy'ubushake bw'imana imibereho yose ya buri wese muri twe ifite urupapuro rwayo yihariye kuri iyo paji handitseho buri kantu kose ko mu mateka yacu ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabazwa imana ihuza abana bayo ku mutima ni ukuvuga ngo ibizatubaho ibyo tuzahura na nabyo byaba byiza byaba n'ibi bitabitungura imana byose irabizi noneho kuyishingikirizaho murumva ko bifite ishingiro none se iyakumenya utarabaho iminsi yawe ikayigena itarabaho n'umwe ikamenya ngo uzamara imyaka ingahe kandi akaba ari uzamara ibizagutunga imisatsi yawe ikaba yanditswe ibyo uzabona byose n'akantu kose kazakubaho mu buzima urumva atariyo ikwiriye kwishingikirizwaho noneho no mu ruhande rw'umubiri niko bimeze ariko tuje ku ruhande rw'iby'umwuka imana ishaka ko tuyishingikirizaho kuri buri ntambwe imana ishaka ko tuyishingikirizaho kuri buri ntambwe reka dusoma uburyo bibiriya itubuza kwishingikiriza ku bantu uburyo bibiriya itubuza kwishingikiriza ku bantu twabisomye ngo yaravumwe umuntu wishingikiriza ku mwana w'umuntu ariko tunabisomye muri iki gitabo cya zaburi muri kino gitabo igice cy'ijana na mirongo ine na gatandatu umurongo wa gatatu haranditse ngo turimo abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza umwuka we umuvamo agasubira mu butaka bwe uwo munsi migambi ye igashira umwana w'umuntu yaba ukomeye cyangwa woroheje nta umuntu akwiriye kwishingikirizaho tukishingikirize ku babyeyi tukishingikirize ku bana bawe tukishingikirize ku bavandimwe icyakora uzabakunde uzubahe bose uzagirire neza bose ariko ntukagire uwo wegamizaho ubuzima bwawe ubundi imana ishaka yuko ariyo twiringira kandi akaba ariyo twegamira ibyo ntabwo uwiringira imana by'ukuri byamutera kwihenura ku bantu no kwangana na bo oya abantu baha agaciro kuko iyo imana ibishatse ibahindura ibikoresho byayo byo gusohoza imigambi yayo iyigusohorezaho ariko ntabwo ari abantu umuntu yari akwiriye kwegamye reka dusome nanone muri iyo saha eee turasoma muri iyo saha muri kino gice cya mirongo itatu ndasoma uhereye ku murongo wa mbere haranditse ngo abana b'abagome bazabona ishyanu ni ko uwiteka avuga bagisha abandi inama batari nje bakifatanya n'abandi baretse vale umwuka wanje kugira ngo bongere icyaha ku kindi ubuntu abasanganwa ibyaha ariko iyo kwishingikiriza ku bantu akaba ari bugisha inama utagishije imana inama warangiza ukayishyira ku ruhande ngo ubawongereye icyaha ku kindi abahagurukira kujya mu egiputa batangishije inama kugira ngo bisunge imbaraga za farawo bakiringira igicucu cya igiputa nuko izo mbaraga za farawo zizabakoze isoni no kwiringira igicucu cya igiputa kuzababera ikimwaro kuko abatware babo bari soani n'intumwa zabo zikaba zigeze ihase ihanesi bose bazakorwa n'isoni kuko bazasanga ari abantu batabasha kubagirira umumaro ntibabarengere kandi nta kamaro ahubwo ari abo kubakoze isoni no kubatukisha ahangaha batweretse ingaruka n'ingorane zo kwishingikiriza ku bantu inshuro nyinshi ku bantu b'imana mu mateka yatambutse ni benshi bagiye bagira ibibazo bagahungira mu igipu noneho bagera no mu igiputa ntibabonere y'umutekano n'amahoro nyuma yaho babura umutekano n'amahoro imana ikababwira yuko kujya mu igiputa kwabo ari ikibazo kandi yabaga yaranabibabujije usomye muri kino gitabo cya yesaya n'ubundi mu gitabo cya yesaya muri iki gice cya mirongo itatu na rimwe tugasoma kuri uyu murongo wa mbere n'ubundi haranditse ngo bazabona ishyana bamanuka bajya mu igiputa kwitabariza bakiringira amafarashi bakizigira n'amagare kuko ari menshi kandi bakiringira abagendera ku mafarashi kuko ari abanyamaboko cyane maze ntibite ku Imana kandi ntibashake uwiteka ariko rero nawe azi ubwenge azateza ibyago kandi ntazivuguruza ahubwo azabahagurukiriza inzu y'inkozi z'ibibi n'abakiranirwa babatatanye kandi rero abanyegiputasiyimana ni abantu gusa n'amafarashi yabo si umwuka ni inyama gusa maze ubwo uwiteka azarambura ukuboko kwe atabaye utabaye ubwo uwiteka azarambura ukuboko kwe utabaye azasitara kandi utabawe azagwa nuko bose bazashirira rimwe aha birerekana ko kwishingikiriza kuri iyo erega Egiputa igiputa ishobora kuyishingikirizaho mu buryo bwinshi ushobora kwishingikiriza ku bantu b'abavandimwe cyangwa b'inshuti ukibagirwa imana ushobora kwishingikiriza ku by'isi waronze ariko ibyo byose bishobora kugenda nk'umuyaga bigashira ariko imana igasigara ni nayo mpamvu uza ubwenge wese yakwigira kubo yabonye kuko umuntu wese uciye akenga akaba ari mukuru azi yuko hari igihe umuntu ajya akomera ubundi akoroha hari igihe umuntu akira ubundi agakena, hari igihe umuntu agira ubuzima ubundi akaba umurwayi akamugara ibyo byose birashoboka noneho uwo kwishingikirizwaho utaduhemukira ni imana ishobora byose usomye muri ya saa na none mirongo itatu na gatandatu ku murongo wa gatandatu haranditse ngo erega wiringa iyi y'urubingo rusadutse ntirwaye igiputa umuntu yarwishingikirizaho rwamucumita mu kiganza rukagihinguranya uko niko Farawo umwami we giputa amerera abamwiringira bose isi irahemuza isi irahemuka isi iraguhinduka isi kubera ukundi uwaratwaga none ejo abamurataga akaba ari bo bamuvuma muzane abikurikirane usibye n'abantu na yesu ubwe na yesu ubwe iminsi yamaze hano ku isi abamuririmbiye hoziyana nka none kejo nibo baririmbye ngo ni abambwe noneho reka tujye twishingikiriza ku mpana kuko niyo idahinduka ariko aho reka tuze no mu ruhande rw’iby’umwuka Imana ishaka yuko ariyo duhindura umujyanama wacu ariko ku migambi ya satani tugomba kujya tuyimenya tuyibwiwe n'inyandiko tugasobanukirwa imigamba dufitiye kuko abagiye bamenya imigambi ya satani nibo bagiye bagira n'ubushobozi bwo k'umutsinda reka nsome mu gitabo cyitwa intambara ikomeye urupapuro rwa magana ane na cumi n'umunani haranditse ngo satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku mana yerekeza amaso y'abantu ku bepisikopi bakuru ku ba pasitoro kubigisha bibyoboka amana nk'abayobozi babo mu cyimbo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo icy'imana ibasekaho nuko rero iyo satana amaze kwigarurira intekerezo z'abo bayobozi abenshi abikoreshereza ibyo ashaka mwumve satana umubare yabaze satana gucungura igihe azi gukoresha igihe gito ariko agakora byinshi ngo ajye ahatira intekerezo z'abantu kwishingikiriza ku bayobozi mu by'iyobokamana noneho agatera ubunebwe abantu bose ntihagire n'umwe ukenera kwisomera ibyanditswe byera ngo wagira umwete wo kubyicukumburira noneho uwo murimo wo gusoma uwo murimo wo kwigisha abantu ugaharirwa ba bandi b'abayobozi Nuko uko satani ngo iyo amaze kuyobya ubwo bwenge bwabo bitwa abayobozi rubanda rwose rwagiseseka bamujye inyuma atarushye kuko ubwenge bwabo bamaze kubushyira n'ibyiringiro byabo bamaze kubishyira muri ba bantu niyo mpamvu bibiri tubwiye ngo havumwe umuntu cyangwa havumwe umuntu wishingikiriza ku wundi muntu hepfo haranditse bagiye kuduha icyitegererezo cyabayeho mu gihe cya yesu yakoze umurimo awukora neza abantu baba beza ariko kubw'abayobozi yesu baramwanga basoza bamubambye kandi hariho abamaze kwizera mu mutima bemera neza yuko yesu ari we mwana w'imana byaturutse kubi ubwo yesu yazaga yigisha amagambo y'ubugingo rubanda rwara yumvise ruranezerwa ubu ni umugabane wa mbere iyo bavuga rubanda ni ba basanzwe bumvise ukuri kwimana yese uyabwirizaga n'imbaraga yabaga afite mu magambo yavugaga abantu bumvise uko kuri baranezerwa kandi benshi mu batambyi n'abanyamategeko baramwize ariko umutambyi mukuru n'abatware bagambirira kumuciraho iteka no kwamagana inyigisho ze bumva barwanije yesu ni mukuru hamwe n'abatware nubwo umuhati wabo wo kumushakaho ibirego wabapfiriye ubusa nubwo batashoboraga kumva imbaraga mvajuru n'ubuhanga byari mu nyigisho ze bakomeje gushakisha intwaro ubwabo banga ibihamya byerekana ko ari Mesiya kugira ngo bitabahatira kuba bigishwa be abo barwanyaga yesu bari abantu bigishije abandi kujya bubaha uhereye kujya babubaha uhereye mu bwana bwabo bari baramenyerejwe gupfukamirwa mwumve yese ingorane yahuye nazo cyangwa se inkomyi n'inzitizi yahuye nazo mu murimo we yari afite ukuri yari afite umwuka yari afite imbaraga mu mubyo avuga amagambo ye yemezaga abayumviza ariko umutambi mukuru n’abatware ngo bari abanyacyubahiro aba bo bahindukira kurwanya za nyigisho za Yesu z'ukuri kandi ngo abo batware n'umutambi mukuru rubanda rwa ari ariko twasomye ngo bari bemeye ubutumwa bwa yesu bumva ari ukuri ngo bari barigishijwe kujya bumvira bariya batambye no kubapfukamira uhereye mu bwana bwanabwabo noneho uyu wamenyereye gupfukamirwa uyu bamenyereye gupfukamira igihe yari yanze ubutumwa bwa yesu bwari buhuye n’inkomi hepfo haranditse ngo baravugaga bati ubwo ni ba rubanda ba baturage basanzwe mbese bishoboka bite ko abayobozi bacu abanditsi bacu n'abanyabwenge batizera yesu mbese aba bantu bizeraga cyane ntibaba baramwakiriye izaza kuba kirisito biturutse kuri abo bigisha byatumye ubwoko bw'abayuda batakira umukiza wabo urumva ko cyari ikibazo gikomeye bake bake cyane nibo batumye ishyanga ry'abayuda muri rusange ryanga kwakira yesu hepfo haravuze ngo umwuka bakoreshaga abo batambye n'abatware uracyagaragara muri benshi bavuga ko bizera cyane banga kurondora ibihamya byo mu byanditswe byera byerekeye ukuri kudasanzwe ko muri iki gihe bishingikiriza ku bwinshi bwabo ubutunzi bwabo no kumenyekana ko hose maze bagasuzugura abahagarariye ukuri bababona nk'aho ari inkehwe abakene n'intamenyekana kandi bafite kwizera kubatandukanya batandukanya n'isi yose ubwo aha tubonye icyitegererezo cy'uburyo yesu yari afite ukuri afite amagambo meza azi kwigisha umwuka yaherekeza mu mutima mu mitima y'abayumvise n'abayumvise bakizera bakemezwa yuko uko ari ko kuri ariko bareba abayobozi babo uko bakiriye kwa kuri bagasanga barakurwanije barangiza nabo bagahita bakurwanya iki gitabo kitubwiye cy'ukuri ngo ni uko umwuka wariho muri icyo gihe n'ubu ngubu uracyahari noneho byagize n'ingaruka zikomeye cyane byagize n'ingaruka zikomeye cyane ku bantu muri rusange b'icyo gihe reka mbabwire yuko bamwe bemeye yesu bakamurira hoziyana abandi yarabakirije abana badayimoni abandi yarabakijije abakijije uburagi n'ubumuga bw'uburyo bwose bageze hagati bahitamo ko Yesu abambwa reka nsume aya magambo ari muri iki gitabo cy'ibifuzwa mu bihe byose ngo byaba tuye mu kaga gakomeye cyane kwishingikiriza ku bantu bavuga bati kayafa ntiyayoba ananiyayoba ni abantu bakomeye bakunda imana bo basobanukiwe na byose iyo yasaba umunyakuri baba baramwemeye kuba bataramwemeye uko atari uw'ukuri maze ntibicukumburira mu byanditswe ahubwo begamira abantu abantu batembye batembana nabo reka mwumve paje ya magana atandatu mirongo itatu na kabiri igitabo cy'uwifuzwa mu bihe byose haranditse ngo ubwoko bw'abisereri bwari bwaramaze guhitamo beretswe yesu baravuga bati si we ahubwo ni baraba aba ari we ubuhora baraba w'igisambu n'umwicanye yagereranya agasatana kirisito we yashushanyaga imana kirisito yaranzwe baraba atoranyijwe bari bugufi kubona baraba mu guhitamo baryo bari bakiriye uwabaye umubeshyi n'umwicanyi uhereye mbere na mbere ubwo satani yari abaye umutwari wabo niwo wari ugiye kuyobora iryo shyanga ariyoboza ubushake bwe bagakora ibikorwa bye ahasigaye rero bagombaga kwihanganira ubutware bwe ubu bwoko bwahisemo baraba bukamurutisha kirisito bwari bugiye kugaragaza ubugome bw'abaraba igihe cyose bizamara Abayuda bitegereje umwana w'intama acishijwe bugufi kandi arushye baravuga bati amaraso ye atubeho n'abana bacu urwo rusaku rukomeye rurazamuka rugera ku ntebe y'imana mu ijuru urwo rubanza bari biciriye rwandikwa mu ijuru iryo sengesho ryarumviswe amaraso y'umwana w'imana yabagumyeho nk’umuvumo uhoraho ku bana babo ndetse n'abuzukuru babo ibi byasohoye ku buryo buteye ubwoba mu irimbuka rya Yerusalemu ndetse no mu buryo buteye ubwoba bw'imibereho y’ishyanga ry'abayuda mu gihe cy’ibinyejana cumi n'umunani koko ishami ryaciwe ku muzabibu ishami ripfuye ryarumbye nta kindi barikorera uretse kuritora bakarijugunya mu muriro ishyanga ry'abayuda ryazerereye mu isi riva mu gihugu rijya muri rindi uko ibihe bihaye ibindi bicwa bazize ibyaha byabo n'ibicumuro byabo iri sengesho rizongera kumvirwa mu buryo buteye ubwoba ku munsi mukuru w'urubanza abantu bazabona kirisita agarutse ku isi atakiriye imfungwa ishagawe n'abakobanyi ahubwo ari umwami w'ijuru kirisita azagaruka mu bwiza afite ubwiza bwa se n'ubw'abamarayika bera abamarayika uduhumbi n'uduhumbagiza abana b'imana abera kandi banesheje bambaye ubwiza burabagirana bazaba bamushagaye azicara ku ntebe y'ubwiza bwe amahanga akoranirizwa imbere ye amaso yose azamureba ndetse n'abamucumise nabo bazamureba mu cyimbo cy'ikamba ry'amahwa azaba yambaye ikamba ry'icyubahiro wa mwambaro wa kera w'umuhemba uzaba wasimbuwe n'imyenda yera irabagirana kandi nta mumeshi wo mu isi yose wabasha kuyeza aryo kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditswe ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware aya magambo aratwereka neza ko yesi igihe hazagaruka bizaba bitandukanye n'uko yari hano mu isi ariko tugarutse ku ngingo turimo abayuda bitewe no kwishingikiriza ku buyobozi bwabo nabwo bwayobye baraminutse barakomeza barakukumuka bageze aho yifuza bitewe n'uko yabanyaza ubwenge bwo kwigenzurira ngo bisuzumire mu byanditswe reka mbabwire y'uko bose batanze yesu hariho bamwe bamwemeye kandi abamwemeye byatewe n'uko biyinjiriye mu bushakashatsi bwabo ku giti cyabo kansome ku ijana na kane iki gitabo cyifuzwa mu bihe byose umwe mu bamwemeye kandi duhaweho icyitegererezo ni uwitwa natanayeli igihe filipo yamuhamagaraga ari gusengera munsi y'umutini natanayeli akaza agasanga filipo natanayeli yaramubwiye filipo yaramusubije ngo ngwino urebe natanayeli aremera ajya kumureba biranditswe ngo iyo na tanayira aza kuyoborwa n'abigisha amategeko ntaba yarigeze abona yesu ahubwo ni uko yashatse kwirebera no kwigenzurira we ubwe ibyo ni nibyo byamubashishije guhinduka umwigishwa muri iki gihe abantu benshi bajyanwa kure y'ibyiza kubera uruhande babogamiyemo byari kubabera ukundi bikababera byiza iyo bakunda kuza maze bakirebera injira muri bibiriya isomero ibyanditswe reka guhanga amaso umuntu yakwibeshya yakwibeshya kandi nawe akakubeshya ahubwo we soma bibiriya amahirwe dufite abenshi bazi kwisomera abenshi bazi kwirebera mu bitabo kandi abenshi bafite za bibiriya zabo basoma isuzumire igenzurire maze umenye ukuri ntawashobora kumenya ukuri igihe cyose azaba akiringira ubuyobozi bw'umwana w'umuntu ntikitabaho dukurikije icyitegererezo cya natanayeri dukwiriye kwiga ijambo ry'imana twebwe ubwacu kandi dusenga kugira ngo tubone kumurikirwa k'umwuka wera uwabonye natanayeri munsi y'igiti cy'umutini azatwitegereza turi ahiherereye dusenga abamarika baturutse mu ijoro abamarika baturutse mu isi y'umucyo boherezwa ku bashakashaka amabwiriza y'imana bicishije bugufi wabamarika ntibaza ntabwo tuzaba mu rujijo ntabwo tuzari mangana ahubwo tuzamenya ukuri kandi kuzatubatura reka dusome muri iki gitabo cyitwa ibihamya ku bapasitoro noneho turaba turi kugana n'aho dusoreza haranditse ngo komadevonusonderezekiritirepurubye ansezilezansenyema ni paje mirongo icyenda na rimwe ni gute twa ibyanditswe byera kugira ngo twakire inyigisho zibirimo

ibitekerezo byabo n'ibyiyumviro byabo bidashobora kwibeshya ntitugatekereze nkabo ubwenge bwacu bushobora kwibeshya nikomere katorike keserite zendividi soresere garye de la verite e de la conessance kandi ntitugatekereze nk'abagatulika y'uko abantu runaka ari bo bonyine babitse i bukuri kandi bagufitiye ubumenyi ekeri zone non paredi ruwadesi kirite pari ememi nti nkabo bo bibwira yuko abantu badafite uburenganzira bwo gucukumbura ibyanditswe ku giti cyabo meki duave akise butereze ekipulikasiyo dorepa repele de regurize ahubwo bo babibwira yuko abantu bakwiriye kwemera ubusobanuro butanzwe na ba se bo mu idini eti do rabibure nonpuru komfirime n'uzopine yo purekonsi twige bibiriya tutagendereye kwishyigikira ibitekerezo byacu twahoranye ntitugasome bibiriya dushaka kwishyigikira ibitekerezo byacu hari abantu bayisoma nabi bakavuga ati ngewe mfitira ryo gushaka abagore benshi nka turebe niba muri biriya twabonamwo abashatse abagore benshi ubu yisomye nabi hari abashaka inzoga batwereka turebe muri biriya ko hari uwigeze anywa akaba arabisomye bati dushaka kurwana nka turebe muri bibiriya niba hari umuntu wigeze wicundi akaba aramusomye tukige bibiriya muri ubwo buryo medareserebite da purandiresekedi adi ozomi. ahubwo jya wiga bibiliya ufite intego imwe gusa kumenya ikimana yabwiye abantu sertain encre qesiladmete cetre d'autres esprits et se verrait pousser à douter de toute la théorie de la vérité haravuze ngo hari abantu bamwe bajya batinya ko baramutse bemeye ko hari ingingo imwe yo mu byanditswe bibeshyeho ko n'abandi bantu bashidikanya inyigisho z'ukuri cntcr klinvestigation nedeveloe tre permise par secel tendre la disensio e la desinion maze ngo bagatinya gucukumbura ibyanditswe ngo bavuga yuko abantu bahawe uburenganzira bwo gusoma ibyanditswe bacukumbura ko nta kindi byabyara ngo keretse impaka n'amacakubiri begaega ikiazogikomye kuburyo abantu babuzwa gusoma bibiliya bakabuzwa gusoma ibindi bitabo bisobanura impamvu gusa ari uko abayobozi b'idini bari gutinya ngo mwuramutse mubisomye mukabyumva mugasoma byinshi amacakubiri yahita ahaguruka twahura n'ingorane ibyo byaba ari ibibazo byaba ari nka kwa kundi umwami yakenera kuba ku butegetsi agahindura abaturage binjije ngo batazajijuka maze hakajyaho n'undi ntabwo byaba ari byo ahubwo umwami wese anezezwa n'uko abayoboye bajijuka bashaka bakagira ubushobozi bungana n'ubwo ari benshi nibwo iterambere ryaboneka imana rero nayo imana nayo ngo ishaka yuko ibyanditswe byera tubikunda kandi tukabiha agaciro tukabisoma ngo ari abatinya gusoma ibyanditswe ngo batekereza ko babicukumbuye cyane havuka amacakubirinda impaka mesirere zirita de la rechel etel britose sera n'esera vudra ariko niba umusaruro wazanwa no gucukumbura ibyanditswe ari uko haboneka impaka icyaduha ibyo bikaba kare ibyo biramutse bibaye kare nibyo byo byaba bibaye byiza siria de si personnes de la foi à la parol de Dieu ne diene pas les preuves d'une investigation des écritures plutôt tel se manifestera sera ariko niba hari abantu bafite kwizera ijambo ry'imana rikaba kwizera kwabo ko utashobora kwihanganira igeragezwa byo gucukumbura ibyanditswe gutsindwa kwabo baramutse bageza amahirwe bagatahura yuko urufatiro rwabo atari ruzima bakabimenya hakiri kare byaba ari byiza kari arorore cheme suvrira pour reremontre rerzerere re kuko akayira kaba kugira ngo berekwe amakosa yabo pas soutenir conkine position ine foi adopte okineide inefi de fini ne en abandone circonstance aravuze ngo titugashyigikira igitekerezo ntetse tugashyigikire kwizera gufite abayoboke benshi ariko budafite ishingiro mu byanditswe ntitugashyigikire igitekerezo icyo ari cyo cyose kandi kwizera kuzimana ntitukakuzibukire icyo byadusaba cyose reka tubabwire yuko hari akaga gakomeye kwishingikiriza ku bantu ariko kwishingikiriza ku mpana n'ijambo ryayo harimo ibyiringiro harimo agakiza harimo amahirwe imana idufashe kandi duhe kwishingikiriza kuri yo ijambo ryayo turigira umuyobozi buri wese agira umwete wo kwisomera ducukumbura ibyanditswe gihe k'igihari n'ibidutahuze amafuti yacu tuyihane n'ibitwereka ingingo twayobyeho tuyoboke tureke ibinyoma tujye mu kuri tuzahabwe ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. akamaro ku butumwa bw'ubugorozi ni imbugororakorwe buke nawe rwose mbure mbure imitima yari yarahabye bugakizi mibili ya munzaningwara akamaro ku butuma gw'ubugorozi nivugururagojebukeno rwose ivuguru ni liyo ligeze mu mitima ligidahabarizibasi umuntu ubwomibere waiga hinu kamisha